Ok, ano turi kumwe n'abafana Jay Polly hanyuma tusanze abana hano ubundi mwari mwaje hano kugira gute? Kaje kureba ikirori. Ikirori kihe? Cyama DJ Black and Jay Polly. Iki ni igice ubundi? Iki ni igice? Iki ni igice babahaye? Ni CD. Ni CD. Se igiye umugiye kuzayikoresha iki? Ni kuzayireba. Hanyuma umusanzwe ubusanzwe mukunda ama DJ Black and Jay Polly? Aya. Nako mubakunda? Nako tubakunda ko ari ibintu badukoreye ari ya minisitiri. Babakoreye ibiki? Rero baturirimbiye nabi ko tutabyifuzaga. Yego none rero naretse ko ndi butane na CD ariko na CD nahanye. Nicyo cyonyine kikubabaje? Ntabwo ari cyo cyonyine rwose. Nuza Bruce Melody yaje yinjiye muri stade. Amaze kwinjira areba hejuru n'abafana. Ariko kuri abafana biramubabaza cyane. Ata yigenda. Ariko tuvugisha ukuri. Wowe nakubonye uri muri VIP room ukomeye cyane. Kwinjira muri VIP byarangaye. Byarangaye kwinjira muri VIP. Oya. Dari bitanu. Ariko ngiye buryo ninjiyemo rero. Ntabwo wabumenye. Aha, ngaho mbwira ukuntu ninjiye muri VIP. Mbwira ukuntu ninjiye muri VIP. Twari twaheze hanze. Tugiye kubona haje ibonsa. Iratubwira ngo ati se. Umuze tugere mbinjire. Noneho kubera wabonye nyine. Ababuze abafana atubwira ngo tuze twinjire nyine nuko nguko twinjiyemo. Nuko nguko mwinjiyemo. Hanyuma mu Rwanda niwe muhanzi ukunda? Mu Rwanda niwe muhanzi ukunda? Umuhanzi ngewe nkunda rwose. Nkunda umuhanzi Nuza Christophe. Uko ni umuhanzi Christophe. Hari nk'akarimbo ke baturirimbira se? Hari nk'akarimbo ka Christophe baturirimbira? Nta nkunda kuririmba. Nta muntu ufite akarimbo yaturirimbira? Nta muntu ufite akarimbo yaturirimbira? Wowe ukunda uwuhe muhanzi? Ukunda Melody? Ngaho ni nk'akahe karimbo ka Melody yaturirimbira? Ngiye kukuririmbira Nundise. Ngaho twagiye. Umunota umwe kumara tutari kumwe birandemerera bikambuza gutuza no mu buzima ntitubona ibyo dushaka. Urakoze cyane. Hanyuma uwaguhuza na Jay Polly zisa wamubwira nk'iki? Nagushaka guhura nawe? Oya. N'amagambo ujye kuri Jay Polly tutetse kubeshya. Ok, yakoresheje nonce avuga ko hari abahanzi. Abahanzi twageze hano njye nabonye we na Maji nibo bagiye kuri stage. Wari waje kureba nk'uwo muhanzi se? Yewe na rwose nkunda Melody pe. Wari waje kureba Melody? None utacyo utamubonye? Namubonye. Ariko ntabwo yakuririmbye? Ariko ntabwo yigeze aririmba. Ukumva ari nk'iki wabwira Jay Polly noneho umuhuye nk'aka kanya? Jay ni ikosore. Jay buriya uko mbibona amaze kubona amafaranga none asigaye ajya mu bintu byinshi. Ok, umuziki atangiye kuwusubiza inyuma kandi buriya iyo amafaranga agumaguma batayamuha wawe uri kuwureba ntabwo ibi byose byaba gutya ari bibi. Jay nakosore indirimbo ze yongera ko ndi mucyashya asubiyemo itafu genge undi hipapu ibe hipapu. Ubu se koko ubungubu rwose ibintu yakoze njye nayifata nka 20% ku ijana kuko rwose yakoze ibintu pe. Nubwo njyewe nataretse kubeshya ninjiye natishije ariko kandi winjiye bakwinjije nyine banyinjije akubwo ngubu ntabwo naba nishyuye ariko njyewe nk'abantu baba bishyuye amafaranga bayo kuko ubu ngubu rwose njyewe ndakeka ko nka 90% batashye babaye kuko rwose iyi ntabwo yari ronji rwose iki ni igisope ubu ngubu nta kintu rwose hano batweretse tutaretse kubera mu maronji yose nabonye kuva nabaho iyi niyo ya nyuma. Kuva wabaho se ubundi wabayeho ryari ufite imyaka ingahe? Njyewe mfite 13. Okay.